yourself him kabisa. This is me, big man, big journey, big from a big educator, big motivator, big entertainer, big hustler, Reno Chi, the owner kabisa, big talent. Abantu bafite ibikorwa byatari sana kandi ibikorwa byerekana ko ejo cyangwa ejo bundi bafite ahantu heza bazagera. Muri kano kanya nakiriye umutumirwa wa danje umutumirwa mwiza cyane kabisa, ni umukobwa natumiye hano kuko nzi ko hari ikintu kizima mubonamo, hari ikintu kinini mubonamo ejo cyangwa ejo bundi yabatungura akabereka. Welcome to TV. Merci beaucoup. Ah, ubwo mbere yuko dutangira interview urabanza ubwiye abantu badukurikiranye tu. Yeah man, call me Sharina, daughter of dad in the vibes. I'm the best queen of Mike, one and only Sharina one. Yeah yeah, muraho. Kano kamura niko gasekeje ubuye niko kabi. Oya muraho rwose basinjya ndangiza interview ntakavuze. Oya. Okay, Sharina, reka mbaze nkubwire ko wambaye neza muri karo kamwe ko tutangira interview. Wambaye neza byatari sinzi. Agategura wakoze ubwuraje, merci beaucoup. Yeah wallahi man, wambaye neza kabisa. Ibintu byagusabye iki byagusabye ngahe kundi kubona ari bishye ubwuraje wallahi ndi kubona ari bishye birasanzwe birasanzwe na birenze sinabe nako uri kuyibona nuko naxe koko na ubwo kadusamara inzi turiye kuvuga kuri buri kantu kamwe kamwe kano kanya wambaye gicuru kangana gato aka kanya byansaba calculator. Just a great class. Nago nje nayite. Ariko umva anyway kwambara neza nkuko badutumiye umuntu agomba kuza yambaye neza ofete kugira ngo nabamukurikiye nabamwumva actually bamubone ko asa neza yamani. Hano umuntu yaje yabanza agategura nanjye nateguye yeye. Nta kibazo. Ikintu kigutunguye kandi kwanjye ikintu kigutunguye cyane tugihura niki? Sha umva najyaga nkubona ku interview urabona ko uri secret superstar ariko kumwita. Nyine uri umuntu nyine utajya ugaragara cyane na ni foto yawe nyine uyishyiraho ukuntu kuri IG njya nkusura nkabona zimwe ndazishyira. Yeah, so rero numva guri umusore muremure umva w'igitangaza mbese guys muzi kunangana ndamusumba urakabije man sevre ndagusumba. Ok baraza kubibona muri kamera nawe ujyemo. Okay, na kibazo. Isherina niwe nakire kwita MTV muri kano kanya. Ntekereza ko n'umukobwa ufite ahazaza ha fresh cyane. Umukobwa ufite ibintu arimo gukora muri kano kanya. Aribyo byatumye turamutumira kuri MTV kugira ngo abashe gusobanurira abanyarwanda, abashe gusobanurira mwe mudukurikira ndetse n'abantu bamukurikira ku giti cye. Ibintu ukora muri kano kanya, bwira abantu ibintu ukora like ni ibiki, ni bijyanye n'iki kugira abashe gusobanuka muri ko dukomeza. Yes, murakoze. Mbe na mbere kambaza nshime TV show kuntekerezaho ofite ni kigaragaza ko nyine mfite ibikorwa ntago biramenyekana ariko nanone Time TV show hari kure mwabigeza ndabashimiye rero muri rusange. So ibintu nkora ndi umukobwa ukiri muto ariko ufite television witwa ISHERINA TV nshyiraho ibyegeranyo ready now nibyo biriho. So rero ndumva ko ari ibyo ngibyo muri rusange ari nacyo cyatumye mumenya kugira ngo muntumire yamane. Okay, byiza cyane. Ntekereza ko abantu badukurikiranye babashe byibuze kumenya ibintu ukora kuri TV yawe. Ariyo mpamvu nge nabonye ko narazibonye ndazireba zose. Nza gusanga uri umukobwa ufite ibikorwa biri big, ibikorwa byiza cyane kandi bifite message nziza cyane yagira ikifasha ku bantu. Ibiganiro bya ukora, ibiganiro bya ukora turaza kubanza duhere kuri famiye yawe. Mbere yuko twinjira mu kazi kawe. ISHERINA ni umuntu ki avuka mu muryango w'abana bangahe, ni umwana wakangaye mu muryango wabo? Ya ISHERINA ni umukobwa usanzwe cyane ufite imyaka itari mike 38. Nabivuze ko mbere bigutunguye ni umukobwa ukiri muto ufite imyaka 38. Yes. Ya ni umwana nyine uvuka mu muryango mugari, umuryango w'abana benshi bishimye kandi banezerewe. Setu. Okay, nubwo tubeshye ko nta kibazo. Oya nagomba benshi, nagomba benshi. 38, yes. Kandi ko kusana. Yes.
Okay, Isherina, numwana wakangahe mu muryango wabo, numwana wakangahe, numubare wakangahe tu. Ngo urumwana wakangahe mu mubana mufite muri family. Umwana sundu wakangahe ra, ndu wa mbere. First born. Ndu mwana wa mbere. Kombo ndari kubyemera se? Man. Icyo cyaka kumva ni cyengo nkikubwire. Nje ndu mwana wa mbere. Kubeshya abanyarwanda. Gute? Proving nje ndumwana wa mbere se tu nabwo nabikurusha uri umwana wa mbere ubwo uri imfura muri famiye byumvikane ko inyuma yawe hari abantu benshi muri famiye yawe bagufatiraho bagufatanye icyitegererezo benshi cyane nabwo usa no kuba wabiri gute se yes barari benshi kandi kabisa ewana nana basuje by the way nari umuntu wanjye hejuru okay nta kibazo Isherina ntekereza ko kandi twakwinjira mu bintu ukora ibintu ukora kuri kanukani wavutubwiye ko ari ibyegeranyo nyuma y'ibyegeranyo ese ibyegeranyo ukora ni ibyegeranyo bimeze bite ku bantu batabizi baze kugira amatsiko yo kuza kujya kubireba ni ibyegeranyo bimeze bite actually ibyegeranyo nkora ku byegeranyo by'ubuzima muri rusange gusa bitavuze ko najya n'ahandi nkabikoraho gusa ubu ngubu kugeza ubu ibyo nkiri kurebaho cyane ni iby'ubuzima ubuzima bw'umuntu yeah okay ku bijyanye n'ubuzima ubwo ngubwo like wibanda ku buzima muri kanukani ibyo uriho nyuma yuko ukora ibyo byegeranyo byawe nta kindi kintu ukora kuri TV yawe cyangwa nta kindi kintu uteganya kuba wakora yes mu byukuri icyo bavuze ngo TV ni ikintu kinini television ni ikintu cyakintu ibintu byinshi cyane washyiraho ibiganiro runaka washyiraho amakuru runaka so urumva ko ni TV kiri nshyashya ufite na giragera kure gusa none nizera ko iri gukora cyane nkurikije kwizagirana kure so rero ntagare ibyo nyine nzashyiraho ndacyari kubipanga yaba ama interview hari cyegeranyo cyangwa se hari n'ibindi biganiro nzakora hari ikiganiro nshaka kuzatangiza cya upcoming aho nzajya nakira ba upcoming abastari benshi batandukanye hari n'ibindi byinshi hari ama opportunity menshi nteganya kuzakora kuri iyo televiziyo yanjye so nizera ko ntago navuga ngo nibyo gusa kugeza ubu hari ibyegeranyo gusa ariko mfite icyizere ko ofete bisaba byinshi cyane merci beaucoup ya ubwo ntekereza ko muri rugendo turimo man ni ibintu bigoranye cyane no like ku mukobwa ni ibintu ubutapfa guhita ukaringa tu ushobora tu ubwo support cyase urimo guteganya iki nta mbogamizi urimo kubona uzahura nazo cyase wabitekerejeho washyize igihe kirekire ubitekerezaho imbogamizi wabonye wahura nazo wamaze kuzikura mu nzira bimeze bite challenge muri no career turimo ntago zabura byabo gucinege yaba uguha support atabishaka yaba ukubuza kubwira ko bidashoboka yaba akubwira ko ngo bikorwa n'abantu benshi like ako kantu ka support rero niba kuraho kamera ukambaze wihereye okay so rero navuga ko challenge nago zabura nawe ngira ngo urabizi ubirimo cyane wanabibayemo so rero nizera ko challenge ziraza bikaza ariko niza neza ko ifort never die uko bije bari pushing and then wowe ukakorera when front yeah man ntekereza ko man n'abantu bagafashe dutekereza ko bagafashe iyo atandukanye n'ikinyamakuru bari kumwe like nka katuvugiye urugero Irene agitandukana na isimbitv cyase na thechoicelive ni ibintu byagaragaye ko nago yese abone ibikoresho kandi byumvikane ko uwavuze kugiye kutangira kwa ama interview ibikoresho bimeze bite ese mu rugo hari umuntu gusupportinga ibikoresho warabibonye yes uko byamera kose ibintu byose umuntu akora afite management so mfite management mfite manager byose ubyitaho bikurikirana ya ndanamusuje manager wanjye much respect yes ubwo rero ufite niwe navuga ko ari nk'ahari ubikurikirana mbwira ati bimeze gutya cyane ko na famiye buryo yagafashemo yaguhaye support n'abakunzi bacu ofete nabo much respect kuri bo baduha courage badu supportinga so nizera ko kubw'ibyo byose ibikoresho nabyo babihari ya muri famiye yawe tugiye guhera kuri famiye yawe urugero kuri famiye yawe umuntu gusupportinga byata by'umwihariko cyane nyine gutera courage ukavuga ati ibintu ntago nabivamo ninde biragoye guhita mvuga ngo ni mama se ni papa se ni sister se cyangwa se niki muri rusange ni bose kuko ikoze ikintu bakacyumva ukajya agaciro ukavuga ati hano washatse kuvuga iki nyabone kubuta uzabigenze gutya already
biguhe icyizere ko umuntu wese yaguhe support. Ushobora kutaguha support amafaranga, naguhe support iki, ariko byibuze support ibitekerezo, niyo urukundo bakwereka ukuntu bakira ibintu byawe, numva ko iyo support muri rusange bose barayima. Ngo nyine like, none tujye kuri support y'ubushobozi, ya financial. Ni inde muri family? Icyo kibazo kiragoye. Y'ubushobozi wona ababyeyi banjye, n'abavandimwe muri rusange. Abavandimwe wawe ubwo ngubwo namuvukana. Muvandimwe ni iki? Ntabwo muvukana gusa, ashobora kuba ari kazine wawe, ashobora kuba family, turi muri family. Muri family ntago mbizi. Ko ntago numva ko ukuntu waba uri umwana wa mbere ugafashwa n'abana b'inyuma. Ntago nabeshye. Yes. Muri family yacu rwose turi umuryango mugari nabikubwiye. So rero rwose baramfasha pe. Bakuru banjye na basaza banjye bose n'abarumuna banjye n'abakuru babo. Okay, ISHERINA. Urumukobwa ntekereza ko muri kano kanya wifitemo icyizere, wifitemo power, biragaragara rwose irimo kutureba muri kano kanya. Ese muri family yawe ibi bintu ubikura kuri nde, ibi bintu ubikura kuki? Yeah, murakoze. Hari igihe usanga rero iwanyu muvutse wenda nk'urugero cyangwa se muri famiye ugasanga actually niwe muntu wa mbere uzanye ibintu nk'ibyo ngibyo nta wamenye, sibyo? Gusa muri famiye tugira abandi bantu baba bari hejuru cyangwa se numva mfateraho urugero like nka sister wanjye ajya inspire cyane n'abandi benshi batandukanye, njye n'umukazi nawe rwose w'umunyamakuru na w'umakulaje, so bikaza gutyo. Sinakubwiye aka kanya ngo mbikurikiza nde, kuko njyewe aka kanya ndi ISHERINA, nago ndi sister wanjye cyangwa se uwo mukazini wanjye cyangwa se n'abandi bantu, akanya ndi ISHERINA njye bindi moto. Okay, ubwo ntekereza ko ibintu ubundi bigira ahantu biva, bivuze ko kuri wowe ubwawe ubwo byaturutsemo. Ibi bintu ujya kubitangira bitangiye ryari, byaje gute, igitekerezo cyaje gute? Ibi bintu mbitangira cyangwa se no kariyeri ndimo nyitangira, ntabwo ari ibintu bitabiziraho ofete ngo mvuge ngo wenda ngo byaje aka kanya. Bimaze igihe, of course bimaze igihe kirekire ndetse cyane. Ndibuka niga muri Orevo, naho wabonaga ko nyine hari ukuntu ibintu bimeze, wenda iyo support wavugaga ntiboneke, iyo nama se cyangwa se n'ibitekerezo bindi no kwisumburaho mu bumenyi ntibize vuba. Gusa ndibaza ko ibi bintu rwose usibye kwenda ko abantu babimenye vuba cyangwa se mbitangaje vuba, ariko ibi bintu nibaza ko nabitekereje kera cyane. Ahubwo wenda imbarutso iba mu mwaka wa 2020, aho noneho natangiye kugaragara kugira ngo abantu bambone. Byiza cyane, keza ko ni 2020 wabigo bita watangiye kubyereka abantu. Ntekereza ko byari muri COVID. Abantu benshi muri cyo gihe impano zaragaragaye tu like nice uko kubeshya nicyo gihe natangiriye. Ibi bintu wabitangiye muri COVID ari uko wenda urugero wirirwaga mu rugo ukabura icyo ukora, cyase yari ukundi kuntu arebye musiki wawe uravuga ati kamwigane, cyase wiriwe mu rugo uravuga ati kamfate telefone ndi kodi. Okay, urakoze. Nago mvuga ngo ofete nafashe uwo mwanya ngo profite muri COVID. Oya, kuko nakubwiye ko na tronkome wasangaga nyine mfiteho izo ide cyane ko rwose nakuze nyine numva ari ibintu nkunda. So rero nago nakubwira ngo ni muri COVID, ko muri COVID nanone nabifatanyaga n'ishuri, urumva rero muri COVID ahubwo narashyize ubwonko bwanjye bwose kuki ku masomo yanjye. So rero bituma ahubwo ntabyinjiramo neza. Ahubwo wenda byaje mbere, noneho 2020 ho bibimbarutso. Ariko bitari kubera COVID. Ndabikunze cyane. Ni gake cyane usanga umwana w'umukobwa cyangwa se umukobwa igitsina gore cyangwa se umutegarugori muri rusange yitinyuka akavuga ati I can be proud of people, nkajya imbere yabo kabisa nkabereka ikindimo. Is confidence cyangwa se ubu bushobozi mu muryango wanyu niho ni nkiri cyane mu muryango wanyu? Confidence umuntu ubona ufite confidence overdose wabikuye hagati ya papa na mama wawe ni bose ko barenze, ariko mama we ni urundi rwego. Mama hori imbere. Nta kibazo. ISHERINA TV tugiye kugarukaho, watubwiye ko ari ibintu byinshi udufitiye imbere, uteganya gushyiraho n'ama interview, nabyo wabitubwiye. Ese interview wavuze ko uzibanda ku ba upcoming w'abastari barimo kuzamuka ariko nabo bataramenyekana like me n'abandi ntazi, kuki ugiye guhera ku ba upcoming, kuki utahera ku bantu bari big?
Yeah, bajya bavuga ngo umunyarwanda ajya avuga ngo kuko ishyamba rya dogera kose intare ntiyarya ibyatsi, sibyo? So rero hari kuruta kwigeza, sibyo? Kandi nago bitabiziraho nizera ko ni impera ku upcoming abambona n'abadukurikiye nabandi bantu bici batandukanye nzi neza ko bazabona noneho ko hari cyo nchowe wenda ariko ariko mbyita kindi kandi burya kuzamura umwa upcoming bitandukanye no kuzamura umuntu usanzwe sibyo umwa upcoming burya umuzamuye ukabona arahavuye hari nahageze biryo hakurushaho nabo wenda baba ari hejuru uko nzajya mbishobozwa cyase na connection ya hagati yange nabo izagendiza nabo nabakoresha of course ariko ubu ngubu imbaraga nyifite n'ubushobozi nkifite biracyari ku upcoming cyane burya ko iyo ufashije umuntu uri inyuma ntako bise. Ah nekeza ko twanagaruka kuri challenge twavuze ku bintu bishobora kuzakugora byo numvishe ko usa naho wamaze kubikura mu nzira kano kanya aho ugeze aho utangire gukora aho utangiye kuvuga ati ubu ngubu nakora iki kintu nize mbogamizi wagiye ubona ya imbogamizi navuga ko byagiye biba nko kubikoresho cyane cyangwa se location y'ahantu gukorera n'ibindi nk'ibyo ngibyo byinshi bitandukanye ariko nkuko bivuze ni kugenda biva mu nzira challenge rizawe yakuza ahubwo nyine ari ijambo ry'Imana ugisenga ubundi ndasenga cyane ngo bisitara nibizabura kuza ahubwo akwishyigisha no ababizana iryo shana rero nakubonye Imana yagwaye umurage wo gukura rusuko y'amagambo ngo gwiki yoze ko benza uko byagenda kose yoze ko ariko wahise unkura iki niki ku magambo iyo ikata oya turavuga kabisa rwose iyi si rwose bwa udashoboye kugira ngo uvuge uzi ukuntu ugorana nta kibazo like ntekereza ko nakwiye kuri TV nibwo bwa mbere uyijeho na nibwo bwa mbere ntekereza ko twa tumaze iminsi mike turimo kuvugana Time TV yibwiwe nande Time TV yemenye ute uyibona ute ibikorwa byayo Time TV natangiye mbashimira kandi nubu ndacyari kubashimira byaje twavugaga byo upcoming kabisa nawe ndabibona ko ubirimo neza arabuganiriza unabonye ko wowe ujya ahantu henshi hatandukanye bose ugerayo so ndagushimiye kabisa n'igikorwa cyiza Time TV show rero nagiye kubona mbona invitation iraje intumira ndanabashimira cyane gusa n'ubundi ari nsanzwe nyizi ko hari upcoming benshi bahagera abantu bakanayimbwira ama link nka yabona ubura ni ibintu byiza nyine ewa nange uretse no kumamagara gitekereje kumva ko naza gusaba guhura nawe rwose nari ngifite sinkubeshye kandi rwose ni ibintu byiza merci beaucoup okay nekeza ko Time TV wayemeye ko icyo cyo upcoming nekeza ko kuba abantu benshi icyo kintu bakunze kukitubaza kuba abantu benshi babona dukoresha upcoming cyane suko atari uko tubuze ubushobozi bwo kujya ku bantu bari hejuru amafaranga umuntu yashaka ni ibintu bishakwa agafata ubuntu hejuru gusa nyine biba byiza cyane iyo ufashe like wa mugani iyo ufashe umuntu ukamuvana ahantu ukabona avuye agiye ahandi heza biba byiza cyane kurusha kwereka abantu uwo muntu basanzwe bazi ubona gute cyase ufata gute abantu bakoresha abantu bazwi gusa yes abantu bazwi burya no kubakoresha nabyo ni byiza sometimes kuko byamera kose iyo kubakoresheje hari ikindi kintu uri kuganishaho cyane nawe bakoresheje hari impindu kubona yes gusa nanone guys bantu mutwumva rwose gukoresha like naba upcoming ni byiza cyane kuko sinibaza ko uramutse ufasha umwana hanze hari abana bafite impano nyinshi benshi cyane nanjye ubwanjye nzi nanjye ubwanjye mbona sibyo so rero kuvuga ngo ndafata umwa upcoming ni ikintu cyiza duhereze urugero wenda turebe urugero nka bana babiri baririmba indirimbo z'Imana vese na Dorcas none se nk'inyamana ntiyari ipubye none se nk'umuntu wafashe uyu mwana akamuzamura n'undi ukiri kuzamura ubu ngubu umuntu uri hejuru abantu bamera kimwe impano bazifate bazizamure bazereka abanyarwanda abantu babyumve babibone so nizera ko rwose ni ikintu cyiza naho rwose muntu ukizi ko ugikoresha abageze ariko ariko mbyita no hasi hari abantu musubire n'inyuma mubabone numva aricyo kintu nababwira
Okay, nekeza ko iyo ni message, ni message nziza cyane ku bantu bafite ubushobozi muri kano kanya bakaba batari batangiye kwiyumvamo ko bafasha abantu bari bakiri hasi. Like bya byiza cyane no muri kano karere turimo ka Musanze na karere kadafite nani industry ya entertainment igiye iri hejuru cyane. Ariko nyine usanga keshi ari nabantu bake dufite baza message bahereza abantu aba boss katubivuje gutyo bafite amafaranga kandi batinya kuzamura impano. Yes, tubita aba sponsor ya. Ntabwo wasa gutya nawe udafite umuzungu. Ay, orange. Ubu bintu byose byabaye mu sponsor kugwa mufite hanze ngubwo afite uri kumwitaho. Aya guys, nukuri aba diaspora. Reka ariko tubyita cyangwa se abantu bafite ubushobozi gushora muri career ni ibintu byiza cyane. Nta gushora makubera amafaranga cyangwa se ikintu like uri bwungukemo aho gushora kubona ufite hano ukuye umuntu runaka ukamugeza handi. It's fine. Birahagije rwose kumva uri safe, sibyo? Nubwo boss bwawe na amafaranga yawe, nubwo sponsor bwawe, nubwo ukibundi. Yes. Oh yeah, guys, tubye serious, sibyo? Katubye serious wibiseka nibyo. Ukagira hano rwose ugeze umuntu ni kintu cyiza. Sibyo? Yes, ni kintu cyiza wibiseka ni kintu cyiza. Nta kintu cyiza nabonye kisa nabyo. Umuntu abumva nezerewe ya. Abantu ufata nka cyase abantu washimira cyane muri bino bintu turimo bazamuye abandi nibandi umuntu mbanza gushimira mbere na mbere ni umuntu bita MI cyangwa se Irene muri ndahabi ewana Irene muri ndahabi much respect kuri wowe ibikorwa byawe biragaragara turabibona n'abanyarwanda barabibona sibyo n'umwana uzavuka azabona ko Irene yakoze ikintu kidasanzwe sibyo nibaza ko umuntu wese ari cyaharanira kuva kuri uyu musozi wa Rurema ufite ikintu usizeho sibyo hanyuma ndi muntu nshimira ni yago yago nawe rwose ibikorwa yabikoze ndetse wabonye n'ubura bwo kuyegeze gukorera ni mu mazi harya inyogo kiniki. Yes, inyogoye yamukoreye bwo butangaje kirya kintu yakoze n'umwana uzavuka azakibona n'uwavutse umunsi azakura abibone sibyo ni ibintu byiza cyane rero undi muntu nshimira ni juniorgiti Git business group rwose ngenda n'abafana much respect ndetse na baroki bose. Yes, nabo rwose ubona ko hari ibintu bakora bigaragara ya abo bantu bose gusa ndabashimira muri rusange ya man ikintu kigaragara cyo nuko abantu bafasha abandi cyangwa abantu bazamura abandi nuko babanje kubiguhera hasi nabo barabayibarigize guhasoringaho kugira wumvise umuntu ko afite gufasha umuntu ataranyuze mu buzima bubi ni ibintu bigoranye cyane. Iyi karriere turimo rero ni ya like entertainment ina turibanda cyane ku bintu bya journalism no bintu by'umunyamakuru. Ubunyamakuru kuri wowe ni ikintu wasobanura gute ni ikintu wavuga gute? Ese itangaza makuru ryo muri Musanze ni ibibazo bibiri bitandukanye warivugaho iki? Yes, umbaje ku itangaza makuru cyangwa se kuri journalism muri rusange nyifata nk'ikintu kidasanzwe kuko umunyamakuru yaje akavugira ikibazo abaturage kigakemuka umunyamakuru akaba yafata inkuru runaka akayikora ikaryohera abantu ibaza ko rwose ubuzima nubwo hanyuma rero wongera uti itangazamakuru muri Musanze. Musanze ndayishimira cyane njya nkurikirana na radio ya Inage nani wena Musanze gusa rero nandi ma radio za Donyagatare ishingiro n'izindi zose na ma radio akora cyane ni Ishena TV nagari ni Ishena TV nagari Ishena Radio atabeshya Ishena Radio byo bizaza nyuma ya bizaza nyuma gusa nabyo ndabiteganya kandi byiza tugakuranye kabisa akaba Ishena Time Radio se wumva se urabyandika abantu muri comment abantu babitubwira muratwandikira mutubwira nakora na time mura mbona byavamo cyangwa yajya nyiba ya yes so rero Musanze rwose kabisa itangazamakuru bimeze neza ariko niyo mu Rwanda rwose muri rusange. Yeah, nekeza ko ibinyamakuru bibiri washimira muri kano kanya turi wumva ukurikirana cyane washimira ubona bifite uruhare mu kuzamura abahanzi bakizamuka muri kano kanya ikintu twakwibandaho umuhanzi udafite management nanagira ni ukubera urakoze nkitangira nigeze kubivugamo kuri management yanjye cyangwa se ku kijyanye n'ibikoresho akanya niba mfite management umuntu ndengera cyangwa se umuntu uri kunyitaho ya nizera neza ko uwo muntu azamuka byoroshye sibyo azamuka byoroshye cyane ko nabo barakwespera akavuga ati A1 motivation ye urayibona cyane so rero nizera ko management rwose umuntu utayifite nibibazo nago wabyikorera byose nago tuzi byose ya
Biza cyane. Like umuntu kumotiva muri career yawe turi no hafi gusoza. Umuntu kumotiva ninde? Umuntu ugenderaho, umuntu utekereza ko ari guhereza power kugira ngo ubugikora muri kanya ninde? Yes. Gambe ndabanza nkirebaho. Ngiye rwose ndiyemera pe. Nago uzagakata. Nago niyemera. Nge ndifana actually. Ya ndifana. Ndifana bwa mbere. Hanyuma ndi muntu inspire cyangwa se motivation like wa kabiri. No umuntu bita ni benshi cyane ariko byibuze reka mbanze mpere kuri uriya munyamakuru ukora kuri ndabyibagiwe kuri TimeTV eh kuri oya ni Kiss FM butera ishejeje Sandrine rwose nkunda ijwi rye nkunda ibikorwa bye nkunda uburyo akoramo ibintu ya biramfasha cyane hanyuma rese nabara kukubwira n'undi munyarwanda kazi nemera emva namarange hanga umuntu bita nitapendo much respect ndamusuhuje azamabura iki kiganiro azacyumve pe ndamusuje njye mpa motivation sibyo urabona yari umukobwa none amaze ku mukobwa aratwita atwita gato tubivuyeho umva mu mama nave ku bintu ahubwo noneho amaraso ayone abizamo neza cyane so ndamwemera ya ndamwemera ndamufana ibikorwa bye biranyubakana we ya nabandi bose muri rusange bitangaza amakuru yaba bakobwa yaba bagabo aba papa bose muri rusange mbafataho urugero umuntu gusumba buri aba gusumba actually okay nekeza ko umuntu umuntu ari mode niko twabivuga ni umuntu ukomeye mu buzima bw'umuntu umuntu ukomeye muri career y'umuntu utubwiye abantu bakumotiva wibanze ku bakobwa nanone ku bantu bagenzi bawe ku bagenzi bawe nta mu gisinaga ukirimo kirimo aha kirimo koze kumvuga kare uru wa mbere ubwo uratubwiye n'umunyamakuru w'umugabo like w'umugabo nawe kumotiva niba hari umunyamakuru nakundaga cyane nuri ya munyamakuru bita Arthur akora kuri Kiss FM nawe Arthur nakundaga nawe rwose kuntu akora makazi ke ubu noneho rero hagezweho andi umuntu Uncle nakaza n'abandi benshi batandukanye ndetse na kaduse kuri na Jiburi afite ukuntu akora ibintu kadu kaduse kuri na Jiburi rwose nawe akora ibintu neza ndetse nakubwiye ko mfite na kazi ne wanjye w'umunyamakuru amwita Ntambara Galileo nawe rwose akora kuri kinyamakuru akora kuri Flash TV ya biza cyane ntekereza ko ishimira muri kano kanya